Mwenye kuri gaba kunzi buruziga TV n'umwanya makuru mu kinyarwanda mwenye kugezwaho nanjye mwambutsa ndetse n'itsinda rigari ryamfashe gutegura amakuru gusa mbere ko dutangira amakuru yacu reka tonze tubibutse ingingo z'ingenzi y'amakuru yacu aza kwibandaho Munara mu gihe kigari mu kare ka Kicukiro umugore yakubise umugabo amuziza kuba amutera akabariro namuhe ibyishimo ashaka naho munara y'Iburasirazuba mu kare ka Bugesera haravuga umupfumu wakubiswe n'abaturage bamuziza ubuteka mutwe mu ntara y'amajyaruguru aravuga umugitifu urembeje abaturage dore yuko abahora ubusa naho mu ntara y'umujyi wa Kigali umubosi yanze kwishyura umukozi wo mu rugo amuziza kuba amusaba ituro namuje akuru ku buryo buramboye twabwiye ko mu ntara y'umujyi wa Kigali mu kare ka Kicukiro umugore yakubise umugabo amuziza kuba amutera akabariro namuhe ibyishimo ashaka Inkuru ku buryo burambuye muragezweho na mwambutsa yarahatubereye. Aha. Bagwa mutazi kurongora ibintu bizabakora. Aho magazi ni mu kare ka Kicukiro avuga umugore wo kubisa umugabo amuziza kuba atazi kurongora. Rero inama nabagira. Mbere yo gushaka abagore, mujye mubanza mwige kurongora. Ari wa munyo kuri Ruziga TV wambwiye ko batajya kurongora neza. Nje ngiki kibazo tukiganira wambwire uko umugabo ase naga kurongora neza nje nguzo tubiganire. Soka tuganire mu Ruziga TV nagusuye. Ngire tuganire. Ya bakunzi b'Ruziga TV ni wa mugore uvuga ko batajya bamurongora neza. Reka tumuganize tubwire amakuru yawe. Nimeza. Aho wadahamagaye tubwira ko wenda bakwegera kamera kugira ngo neza najye bakubona neza uri hariya. Nukiona kuri kamera z'Ruziga TV ni wa mugore watugiye ko batajya bamunongora ngo bamwemeze nagira ngo tubwire bipfira he mu buriri mugo muko ntabwo mizano ipfira gusa ni nk'amasegonda 3 naga kurongora neza oya nyine iyo turi mu gikorwa ntabwo mbisa amasegonda 3 none wazaje nka kwirongorera sho wase njye ndarongora ako mukore ka nkubwire ibyo binjye kuvanga ntabwo bakurongora neza Abagabo baranasa umugabo bipfira he njye njya kubwira bipfira he njye nago nza ahantu bipfira uri kurizwa ni kiriga humura humura nawe nakurongora nyuma y'amakuru nago babikaze akuwe naguru bisezerano ese ko mano urimo kurira urimo kurizwa ni dore ngo uyu namwe ni mu ndebe urimo kurizwa ni umugabo watuza tukaba mu rugo nta kintu tubura cika cika cyakemuka sinakwemera ko ndi bukurongora cika cyakemuka none wa mugabo ko umugore kuvuga ko ntago ujye umurongora ngo umwemeze byo ngo atari bugwari akize ku karubanda sinabikujije kubivuga ako shawe ni uri ni gikirofa rwose yitaye kuko wa reba yitaye Debi tayi wakimara umbabare kigabo rwose ibyo bintu rwose byo by'umurongora neza nicyo aba yaravuye wabarya nanwa ariko ibyo bintu rwose ujye ubikora neza none se reka nkubwire mbwire iki jewe njye mba mvuye mu kazi ninaniriwe uko mvuye mu kazi ati tugende tugire uko twigenda none se ubujya ngo mbigenze none se ubundi uvugisha ukuri ubundi ukora amasa ukora iminota ingahe wenda agaturuka mbere kamwe kambere Uri no guseka umugore kuri no guseka giye ninaniriwe ndaza tugeze mu gikorwa indabara neza nkera ku munota wa mbere amasegonda nka 15 mba ndangije igikorwa amva humura ndakwirongorera ngabo kikora nga amasegonda 15 ngiye ayituri ya ngisa nzamwirongorera ibinyamakuru nkibe ngiye babiri mubi naho mu ntara y'Iburasirazuba mu kare ka Bugesera haravugwa umupfumu wakubiswe n'abaturage bamuziza ubutekamitwe inkuru ku buryo burambuye turagezwaho na gaposha nkuko mumara mpageze bari kumutimbagura ariko se muramubona mwemuretse twumvikane mwemuretse mwabaye muretse bimeze bite wa mugabo ko barimo baragutimbagura wowe ariko gutimbagura cyane Narinje kugitakujide ngo mwebwe ko mwebwe mwebwe muhagaze hano muri guhondagura umuntu bibiremewe oya twebwe uno mugabo unako iki gipfumu cyiki mubakure we we urumva no kuvuga ngo uyu nguyu atubeshya imigisha urumva nge naraje jo bundi arangije nsezeranya yuko umugore wanjye umaze imyaka 27 atabyara agomba guhita abyara akakanya naragiye uwo munsi ndarongora biranga ngo ngubwo umbwira yuko kucyatabyaye nakomeje kubaza abandi baturage mbaza n'uwari wambaye igipira cy'umutuku mubi koko nawe nawe tubwira di bimeze bite ubona mupfumu ubundi nahinze ibishyimbo byanga kwera arambwira ngo
imvura imaze imyaka 10 itagwa ngo iyo mvura ngo imyaka 10 ishize itagwa ngo agiye kwigusha akanya imyaka yange yere none yanze kwera gukina hinze ntibyere n'ukubera iki nakomeje kureba umeze nkinga gikoko nabona mubajije ikibazo cyari gihari wewe bimeze bite ko warakaye kembura urubyaro nze ndere uno mupfumo ambwira ngo nzabyara ngo none nse narabyaye narabyaye nakomeje gukeka ko ibintu bari kuvuga ari ubusazi nabajije uyu mupfumo mubi koko uri mu biji ariko nako tubwira inkuru bimeze bitubundi wowe none se rimva nkubaze imvura wagusha imvura eribuzagwe mu myaka venika gu munsi yahita inabyica nabyo ahubwo nicyo kibazo nakomeje kureba ibintu byari biri kubera aha ngaha mbona bamutimburaga nibo njiji muri njiji nimukubita muri njiji muri njiji naho mu ntara y'amajyaruguru haravugwa umugitifu urembeje abaturage dore yuko abahora ubusa inkuru ku buryo barambaye turagezwaho na Emmy Nkuko mubibona narinde kugenda nembera mu ntara y'amajyaruguru mu karere ka Kijyana nibwo nasanze Gitifu wigeze akarakaje ari gukubita abantu koko nkuko mubibona rero nasanze Gitifu ari gukubita umugore n'umugabo ngo bazire bari kuzira kwirwanaho nagerageje kwegera Gitifu wari gukubita abantu niko ko nsanze ari gukubita umugabo n'umugore bigaragara ko umugabo yambaye bogese umugore yambaye igitenge bari kugira ibintu bageraho wabahoye iki njye buzingegera nazikekaga ko zicuruza ubuyoga bwa make icyo nakimbaje nsanze bari gukora ibintu nkumbuye basanze umugore wawe ikigaragara cyo Gitifu wihangane kubera ko ibyo bintu ntabwo ari wowe nyine ubikumbuye nsanze bari gukora ibintu nkumbuye aya aka kazi gasaba kwihangana ni ukuvuga ngo kugira ngo uzakore ibintu nsanze bari gukora gutya narimbi kumbuye koko ariko nsanze bari kubikora ibuntu bw'ubuyoga nta nubwo niriwe mbushaka nge ndabakubisa nange ndagushyigikiye kuko nta kuntu wayobora abagore bose mu ntara y'amajyaruguru ngo ibyo bintu bikumbure Gitifu oya ndakubwiye wa mugabo we munyamakuru nawe ishyire mu rwego rwanjye urumva oya wibaze nawe utekereze ehe sibo ndaje nje yakuvangiye urumva none none ukuvuga ngo urumva se nukuvuga ngasanze nge nibereye mu gikorwa cyo kwibakira urumva ajye injira kama ahanga arangije araza urumva urujya rukuyeho nuko ipata rikuyeho urumva none se ubwo ngubwo uragira ngo asanze nge nibereye mu kazi kanje arangije atuma nagerageje kwegera umwe mu baturage bari baraho hafi yakurikiranye ibyabereye aho ngaho kuri yotere reka nze negera umuturage niko nkuko wabibonye nkuko usanzwe uzuye mu Gitifu bigenda bite arabakubise nkuko aje muri nanjye rwose yaguhoye iki uzi ibintu yankoreye yasanze rwose nimereye neza rwose ndi mu bineza neza nagiye mu bicu aravuga ngo reka nze ndaguhebe reka ndaguhebe rwose ndakuhebe ni neno uyu nguyu rwose hoya hoya sigo hoya nimukubita nzajya makubita ikigaragara cyo uyu mugitifu nk'uko mubibona ari kurenganya abaturage abaziza kwibakira urugo nanjye namusize aho ngaho bari kumukubita ntacika dukomereza amakuru yacu mu ntara y'umujyi wa Kigali aho umubosi yanze kwishyura umukozi wo mu rugo amuziza kuba amusaba ituru namwe inkuru ku buryo burambuye turagezwaho na Mbuta urambwiza ukuri ko bizageza byari ikintu yagusabye ko nagusabye ko wamaye urakeka ko nzaguhemba ibyo utari wabo bose naje kugukorera akazi ntabwo naje gusaba nibyo ndabyemera ko waje kunkorera ariko ndagushaka nashatse umugore mubi none mugihe nashatse umugore mubi ukaba umurusha ubwiza wawe uri ukamba kuko mu mujyi wa Kigali nubwo nigenderaga nahasanze umuntu wari warazengereje umukozi we amuziza yuko yaranze kumuhemba amuziza yuko atamuha kwituru neza na munsi numwe byibuza yaba yarigeza agerageza kuba yamuha kwituru umugabo n'ukuri yahora agatakamba ndagira ngo nahageze ndagira ngo mube mucecetse niko ko mbona n'ukuvuga ngo ko nsanze induru ari yose hano habaye iki mu by'ukuri oya ibi bintu nta nubwo byumvikana gute bikorera umukozi mu cyaro ukamuzana muri uwo mujyi wa Kigali ukamwambika ipantaro ihenze nk'iyi ngiyi wamara kumusobanura mugura amavuta henze yaravuye mu cyaro ahinga yamara kubona ko asobanutse amusaba kubintu akabika nakomeje kugira ikibazo gikomeye cyane nanjye nifuza kuba nabaza umwe mukobwa mwiza
uteye neza ariko ndi uteye neza oya nacyo eh nuko nguko bo bimeze bite icyambere cyo kuba yaranwiye mu cyaro ndakemera ariko naje gukora sinaje kuma indaya afite umugore we ajya byaka umugore wenge sindo umugore we cyo cyambere ukunyishira ngo sazanyisha agomba kunyishira kuko naje gukora eh mumbabarire nari nibagiwe ko nageze mu kazi nakomeje mbaza wa mugabo washatse gutera akabariro mukabo none waba nta mugore ufite umugore ndumufite ariko basi basi mbabari amafaranga ushaka yose ndayaguha nagize ikibazo cyo kumenya ahantu umugore w'uyu mugabo yaba yagiye ariko reka mubaze mugabo umugabo umugore wawe yaba yagiye umugore wanjye namupanze plan ko ngiye kumwohereza mu mugi none mu ngubu dore agiye kugaruka nta n'ikintu yari yampimira kandi naramwikuriye mu cyaro nuko nahise nkomeza numva ndababaye cyane cyane ko uno mukobwa yari mwiza nuko mara muri Studio Series TV twakiriye umugabo ukomeye hano mu gihugu cy'u Rwanda araza kutwibwira hatuganirize byinshi uyu munsi turakwakira muri Studio Series TV murakoze watangira ubwira abakunzi buri Series TV nitwa Professor MP nkaba nshinzwe gushishikariza abanyarwanda bose muri rusange kuba bamenye indimi Professor MP wowe kuba waramenye indimi ni iki cyagufashije uvuga ko cyaba cyaratumye umenya ururimi byihuse kuko bavuga ko hano mu gihugu cy'u Rwanda uvuga indimi nyinshi kandi zitandukanye birumvikana birababaje nk'abo munyamakuru kuba wajya nko muri Amerika noneho bakubwira ngo good morning koberwa icyo bavuze kandi bakubwiye ngo urare neza urare neza good morning urare neza hari n'igihe ufite kujya nko mu France wenda harije abantu bakunda gushotorana bakagutuka ako mu gihe ubashije kubyumva biba ari byiza nk'umuntu akubwiye ngo regungururo bomborekane ntabwo wamenye ibyo abashatse kuvuga icyo aho wese ndakubajije wimbaza ubwo wowe wamenye icyo bivuze regunguru bomborekane cyo se ni igifaransa ni igifaransa bishatse kuvuga iki biba bishatse kuvuga ko ngo mu mutwe nta kintu kirimo ingunguru irimo ubusa n'ivuga cyane professeur wabyize neza ese professeur n'icyo ubona abana b'abanyarwanda bakora kugira ngo babashe kuba bamenye indimi byoroshye cyangwa n'irebanga ryabafashije nk'amwe bakuru mu gihugu cy'u Rwanda urabona twebwe twakuze ubundi turya inyotse y'ibitoki y'ibijumba tugira runonko ariko umwana wo muri ino minsi aravuga arya mayonezi arya amafiriti uri kumva si ibyo bintu byazagufasha iki ubundi twebwe mu gihe cyacu urabona nk'aka kantu ubundi nta nubwo njyaga ngasiga kubera yuko oya wigira ubwo professor ya inzoga muri studio aga ari inzoga ingi nituma mu mutwe hacanga mu kakaruhuka nk'ubwo mugiye nkubwiye ati retravai ala roma ntabwo amecyo mvuze gukora i roma oya ntabwo ari ugukora i roma inzira zose zigira i roma ndumva ari ibyo ngibyo ni nabateguriye kubabwira reka tugushimire professeur nk'uko mwabonye professeur arakoze kutwigisha twigisha igifaransa n'ibintu byinshi bitandukanye rero mbibutse mbabwira ko iyo ari wo musozo w'amakuru